Yani Emi wanyu ndigarukiye, umufilozofe wanyu mwemera. Uyu munsi hari insanganyamatsiko ngiye kubabwira ivuga ngo amabanga yo kwiga kugira ngo ube uwa mbere. Ibyo ngiye kukubwira nubikora uzaba uwa mbere, cyane yuko bizwi na AI. Ubwo icyo ndakubeshya unyomoze kugira dukomeze. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora, ugomba gusubiramo inshuro nyinshi buri gihe uko uvuye ku ishuri. Muri make ugomba gusubiramo ibyo mwarimu yakwigishije, aho utumvishe ukaza kuhabaza uwundi munsi. Ibintu byose mwize, amasomo yose ukayasubiramo, bigatuma ingingo yawe uyigeraho. Ikindi cya kabiri ni ugukora imyitozo ihagije n'ibizami abandi bakoze, aho utumva ukabaza umwarimu. Ibi bintu birakomeye papa, ugomba gufata ikayi ukiga, ubundi wasoza ugashaka ibizami, test abandi bakoze, ubundi ukazikora, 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 yewe byaba na ngombwa ukazikora utarebaho, ukikosora, ubundi ukareba urugero uriho. Ibi nubikora bizagufasha kugera ku ngingo yawe. Ikindi kandi ugomba kugerageza, ewana, ni ugukora uko ushoboye ukiva ku ishuri ugafata isaha imwe yo kuruhuka. Ubwo ni ukuva saa 11 kugeza saa 12, saa 12 kugeza saa 1 ugafatamo iyo minota yo kwiga, ugasubira mu byo mwize cyangwa ukiga isomo murakora ikizami ejo. Saa 1 kugeza saa 1:30 ukarya, saa 1:30 kugeza saa 4 ukiga, ukiga, ukiga ukageza saa 4, saa 4 kuzamura ukajya kuryama, wasoza kuryama ukabyuka, wasoza kubyuka ukajya ku ishuri, ewana ugatsinda. Naho ibi nubikora uzatsinda. Ewana ibyo nkubwiye nubikora ukabona ntutsinze, ubwo se ikibazo uzagishyira kuri nde? Ni mwarimu? Ni AI? Erega nanjye ibyo nkubwiye, niba ushaka, niba uri kumva atari byo, ujye kuri AI. Ahubwo AI irakubwira n'ibyo utashobora. Ubwo nyine nudatsinda uzabifata nk'abarimu bawe. Cawu cawu. Ariko hari akantu nshaka kubakorera, please tudiscussinge kw'aka kantu muri comment. Ari imbwa n'injangwe, ikirusha ubwenge ikindi ni ikihe? Ndavuga ubwenge karemano, si ubwenge butozwa, ubwenge karemano, ikintu kivukana. Ni ikihe kirusha ikindi ubwenge? Se ni injangwe? Ni ipusi? Nyandikira turebe uko bimeze. Cawu cawu, tuzabonane ubutaha. Ewana gusa ntiwibagirwe kugenda udakoze agasubscribe, karakenewe agasubscribe kawe, bro or sister. Gusa nyine ibyo nkubwiye nanjye nubwo ntarabikoraho, ariko wowe wabikora. Gusa ibyo birizewe, ubikoze wanagaruka ahubwo uri kunshimira, umbwira ati nabaye uwa mbere mu kigo, bimeze bitukantamo n'akanomero kanjye nako nzakabaha. Mukore subscribe rero. Cawu cawu, naho muri video zikurikira. Hasta la vista.